Hi guys, nagiye kubaha ikaze hano ni mu gikoni cyanjye. Ndabasoje cyane, amazina yanjye yitwa Sandrine, ni muri mushyashya aha ngaha, nkaba nguhaye ikaze. Yes guys. Rero arangiye mvuye no ku isoko, inkoko yacu tugiye kuyipfundura. Inkoko yacu rero ngiyi imazemo amasaha abiri. Icyo ndi bukore, inkoko ndayishyira ku ruhande, nzane kano, ndazana ifarini yanjye, shyiramo hano, ifarini nayo ndayishyiramo umunyu, ndayishyiramo na rwa rusenda rwanjye, ifu, ndashyiramo na black pepper, n'agatangawizi gakeya. Ufite n'ifu ya tungurusumu nayo washyiramo, ngewe ni uko ntayo mfite. Iyo umaze kubivanga, turafata ya nkoko yacu, twamajije amasaha abiri tuyimanye bitinze.
ndabifata nikure hahandi nyishire mu ifarini. Nivange neza. Shire hano. Zose uzinyuza mu ifarini kugira ngo zifate neza, ukazinyuzamo neza ahantu hose nyine ukamekinga ushobora kuba ari ifarini. Iyo urangije urongera ukanyuzamo inshuro ya kabiri, ukongera ukanyuza muri ya mazi, ukongera ukanyuza muri ya farini. Yes. Aba rero ndarangije. Kaba tugiye kuzikaranga. Yes guys. Amavuta rero nkaba maze kuyashyira, amaze no gushya. Nkuko zaciyeho ngizi. Ndagenda nshyiramo imwe. Za mbere zikaba zirahiye. Gushyiramo izindi. Izo nazo ndaziteka iminota byibuza 8 ku muriro mukeya. Ugenda uzihindura uko zihindura ibara, ukazihindukiza urundi ruhande. Okay guys, inkoko zacu zikaba zirahiye. Yes guys, inkoko zacu zikaba zirahiye. Yep. Kuko nkunda kurya imboga ku bintu byose, ndaziryana n'izi leti. Hano harimo nashiririyemo gakeya, but it's okay. Va a tu testo. Guys, this is so delicious. Did you also come here? I hope you try it at home. Bye bye. Ndabakunda cyane, muzabigerageze mumbwire uko byari bimeze. Bye.